Mwiriwe neza cyane abakurikiye channel yanjye, nongeye kubasuhuza, mwiriweho neza. Hano turi kuri santere ya Rubaya, santere ishyuha cyane ku cyumweru, urubyiruko, abantu bakuru, ubona rwose umujyi bawushyuhije, isantere imeze neza. Mbere y'uko tuganira ndashaka ko tuvugane ku kintu bita gucakara. Iyo uvuze gucakara bamwe babyumva ukundi, abandi bakabyumva bitandukanye, ariko ndi kumwe n'urubyiruko hano, narubaza rukatubwira icyo bita gucakara icyo ari cyo. Wiriwe neza? Wiriwe neza? Amakuru? Nushaka ukureho agapfukamunwa umbwire nta kibazo. Witwa nde? Vuga cyane. Muhoza Alice. Iyo bavuze gucakara wumva iki? Gucakara ni iki ko mu murenge wa Rubaya tubona abantu, urubyiruko ku cyumweru ruba rwabukereye, icyo bita gucakara ni iki? Vuga cyane. Ni umunsi mukuru kubera ari mu kiruhuko, muraza mugatembera mukishimisha. Abasore n'inkumi. Urakoze cyane. Abakurikiye channel yacu ya YouTube hano murabibona uko ari mu isantere, urujya n'uruza rw'abantu, abakuru, abasore, urubyiruko, nk'uko mwiboneye amaze kutubwira gucakara icyo ari cyo. Reka munyemerere nakire umugabo hano mbonye usa neza, uri smart rwose, wambaye neza, nawe adusobanurire icyo bita gucakara ni iki. Ese abakurikiye iyi channel mukomeze murebe neza badusobanurire gucakara ni iki, nk'uko nababwiye ko ngomba kwita ku makuru meza y'umurenge wacu wa Rubaya, tuze kumenya n'impamvu uku gucakara abantu bagukunda, ku cyumweru ukabona habaye ibintu bidasanzwe. Karibu cyane, utwibwira amazina. Bakwita nde wowe? Murakoze, nitwa Tumwebaze Epimaki, nkaba ndi umugabo wubatse, mfite umugore n'abana batatu. Ikindi nkaba ndi umukuru w'umudugudu wa santere Rubaya. Ubwo sinzi icyo mwaba mushaka kumbaza wenda ngo mbasobanurire. Iyi santere urabona ko ari isantere ishyushye cyane, irimo urubyiruko, irimo abagabo, irimo abapapa, irimo inkumi, irimo abantu benshi cyane. Ese nkawe mudugudu, cyane ko unahayobora, ikintu bita gucakara ni iki? Ubundi gucakara ni ijambo ry'urukiga. N'aha ngaha dusa naho akenshi urukiga rwacu cyangwa se imvugo yacu dukunze kubikora gutira andi magambo yo hakurya mu gihugu cy'abaturanyi bacu. Gucakara rero, iyo bavuze gucakara, ni ukugenda uva ngo ngewe na bagenzi banjye ntabwo reka tujye gucakara. Nta kibazo, nushaka gukuraho agapfukamunwa utubwire. Bavuga ngo tugiye gucakara, tugiye gutembera, mbese kwa kundi umuntu asohokana n'inshuti, icyo bita gucakara. Nkajya gutembera n'inshuti yanjye, tukajya kunywa kamwe, tukajya ahantu tukishima, twumva niko byo bita gucakara. Bivuze iki iyo tubona abantu baje bambaye neza, bameze neza? Wowe ubona bikwiriye cyangwa ubona ari byiza? Ese uratubwira iyi ambiance uko uyibona? Ubundi iyo abantu baje bambaye neza bigaragara ko hari abantu baba bavuye mu Rubaya, akenshi ni abantu bakunze gukora cyane. Ukuvuga ngo rero iyo mu gitondo babyukira mu kazi, bava mu kazi, ahasigaye guhera nyuma ya saa sita bakambara, bagakaraba, bakambara neza, bakaza mu isantere gucakara n'ubundi kugira ngo baruhuke. Kwa kundi umuntu ava hano akajya gutembera n'inshuti ye, akajya ahantu kugira ngo aruhure ubwonko. Icyo bita gucakara. Urakoze cyane mudugudu. Murakoze cyane. Sawa cyane. Inshuti zacu, abakurikiye YouTube channel yacu, muri kubona uko tugenda dutembera, murabona abantu benshi hano kuri centre. Iburyo bwanjye murahabona centre de santé ya Rubaya, murabona ko rwose ari ahantu heza cyane haberewe gutembera. Turakomeje imbere gato, dukomeza kugenda tureba abo tuganiriza kugira ngo batubwire amakuru nyayo yo gucakara. Murabona neza abakobwa, inkumi hano ziba zabukereye, abasore ni uko. Ni muri ubwo buryo dukomeza kugenda tubabwira amakuru. Reka dukomeze tugende, turimo turakomeza tugenda tubabwira. Hano imbere turahabona abantu babiri, turi kuhabona umuntu wambaye ijire, reka tumubaze impamvu y'iyi jire, tumubaze n'icyo kintu bita gucakara. Mwiriwe neza cyane. Yego. Amakuru? Amakuru ni meza. Bakwita nde? Nitwa Nyirantambara Angelique, ndi umuyusi volonte. Uri umuyusi volontiye, nayo mpamvu tubona mwambaye aka.